wacu twiremera umunezero tananira babiri bakundana na buryarya basangira kabisi nagahiye bagakabya inzozi mwisi biremeye. Ati ko muri iyi minsi nsigaye mbona witwara ukuntu singiye uri kwitwara nk'umuntu ntasanzwe nzi sinzi ikibazo cyabaye byagenze bite? Nta kibazo mana usibye ko rimwe na rimwe nawe uri ndakaza. Jewe? Wowe nyine. Okay, niba njya murakaza basi reka duce ahantu ngure akantu twiyunge sibyo? Seriously? Sure. Nasumva ntabya. Okay. Sorry, waramumbwira. Hello? Oui, vite divi. Ngo? Urana kwirukanye? Byagenze bite se kandi? Ndeka mparike ndaje nguhamagare gato. Divine ngurana yamwirukanye. Ndati ko mbona wagira ngo ari ubifiteho amakuru. Hari ikintu uzi waba utarambwiye? Nari mbizi. None ko utabimbwiye se? Si kuki wakumva gutwara gutyo bizageza ryari? Tatiana, jya guhamagara Tajino aze ku meza. Ariko se wabaye iki ko kuva wavuga ku kazi naze ku meza? Ariko urwa mukobwa nta soni ufite. Umuntu w'ink'umungana nkawe yigiza nk'uruhinja rw'imyaka ingahe? Kandi ubwo wasanga washwanye na Tajino mupfa bya bintu urupfa na Damiye. Kandi wanga abantu bakubwiza ukuri. Hega ibyimbije. Asikiwe. mbwira ziriya nzoga mbonye muri frigo zavuye he? Shiri binyiciye surprise. Ngute se kandi Uziboye se udujya he? None nari ngiye kureba amazi yo kunywamo nzibonamo
ubu nari nje nzi ko ndi bugutungure nizo naguze Sheri ntumbura gute koko bidasanzwe se shaka kunkorera surprise zo kungurira inzoga Ihore wowe nyiciye umuti oya Sheri wambwira nukuri njyaziguze ahubwo kandi nzizane shawaretse blague Sheri nzizane nzivugiraho ijambo ijambo unteye amatsiko nese mva nkubeshya okay nawe ndabitegereje kandi mbwira uteze amatwi gusa iby'imyitwarire yawe bibwira mukazi sinshaka kutubwira ko n'ubundi byarangiye gusa hari ikibazo kimwe nshaka kubaza ni gute yanakubwira ko yirukanye Divine ubizi neza ko ari wamushakiye akazi warangiza ukaza hano ukicecekera ndetse ukajyaho ukanakitinga nk'aho ibintu bigushimishije njye ntabwo bishoboka mbwira ntujyane ngo ibibazo dufitanye birangiye so talk come on talk Tajino okay na mpamvu yo guca ku ruhande Urabizi neza igihe mwasohokanye nawe ntabwo byigeze wishimisha nubwo wabimisha n'inzundi yaguye n'ikiganya nasukanye nawe ntabwo utagiye kubera icyo ushaka kuwucurika ubundi kubera icyo ubigisha si uko zikorana na karaya kikaraye mva ikipe ukina nayo nayuze kumva neza ninde utamuzi utemerewe yuko akora hano mu nzu warangiza ukabimisha in the first place wari kubaza ukambaza ko ni nanjye watumye mumenyana reka mbige kubica ku ruhande n'ubundi mubwiza ukuri sibyo urabizi neza yuko igihe usohokana na Rana ntabwo byigeze bishimisha nubwo wanze ukabinkinga umunsi mujya kubonana naragukurikiye muhoberana narakurebaga buri kintu cyose cyo mwakoraga ndashaka kubigisha ariko byose nabibona niba urabibona agasobwa njye no kuri seboti gani yanjye ati umurikira nkande wowe uranshinzwe hasi Sheri we namaze agacupa ka kabiri nategereje ijambo naribuze wowe nyine we oya winyicira amatsiko yambwira sibyo kamwegera mbwira neza Sheri nyine hari ikintu nshaka kugusaba kandi ndakwinginze ukinyemerera ndakumva Sheri mbwira ubushize ubwo bakuzanaga wasinze utabasha kwigenza byarambabaje cyane pe ntabwo nahise mbikubwira kuko nabanzaga gushaka umwanya mwiza wo kubikubwiramo ariko byarambabaje niyo mpamvu naguze izi nzoga zose urabizi sinkunda inzoga kandi n'impamvu urayizi ariko aho kugira ngo ujye witesha agaciro mu kabari naziguze ngo ujye wicara hano zimwe sibyo Sheri cyambere no kugushimira kuba wagize iki gitekerezo gusa nanjye numvaga nzashaka nk'umwanya nkakwiseguraho gusaba imbabazi ko mu by'ukuri ntabwo nigeze nkorera umwana mwiza ikindi Bobo yarambwiye ngo ari amafaranga yangurije ngo ni wowe wayamuhaye Sheri sinzi mbese uburyo nagushimira Sheri ndagushimiye mbikuye ku mutima pe sibyo gusa Imana yonyine twumvise nese ibyo ngusabye by'ubuso urabyemeye nyine hanze nk'agacupa wanguriye Sheri
z'urukundo ruraryoha. Ndibuka mu minsi ishize ukuntu wari wasaze ngo ugiye ngo kuzabivamo ngo ngiye kubiparika vuba atandukana n'amave. None ndi kubona wongeye kugaruka muri mood. Mwana w'umuhungu aguteye imitoma waseze. Shahura ko toye urarasebye pe. Siwe turi kuvugana. Nuko akose mbwira. Ushize ntabwo wandangirije. Ndahenze gute? ikize. Agese nakubwiye. Nyine nyamubwiye ngo nategereze maze bitekerezeho nzamusubiza nyine nzamuha igisubizo. Ega mise musubiza agira ngo nyine mugabo cyane kandi rwose. Ubundi se nawe ushaka? Lana reka nkugira inama. Urabizi ndi mukunda kuruta. Buriya ibi bintu byose uri kunyura mu nayo nabizemo kenshi. Kandi buryo uzirinda ikintu cyatuma wicuza mu buzima. So ibintu rero byo kuvuga ngo uraca hirya ugaca hino ngo uzamubwira igisubizo kandi igisubizo urakizi. Kukitamwe igisubizo. Buriya mu buzima uzirinda ikintu cyatuma wicuza. Reba nk'ubu haje nk'umukobwa akaza nk'agatera agatamo gutwara. Ntabwo wazicuza. Rero musubize ariko se ubundi ubona atari umuntu wakunda. Sha rero ni naho ubwiza ukuri pe. Mbona ari umuhungu usa nawe afite gahunda. Nyine kumukunda namukunda pe. Ntago namukunda cyane. Ni umuhungu uri seriye bogari. Nyine ariko nyine hari akantu ashaka kubazaho mungira inama. Urabona iminsi yashize nyine nakundana n'abasore ugasanga turakundanye yamenya hahise hanjye harana abakera agahita nkatira nyine akanyanga. Ibyo bintu maze kubihaga pe. Ntushaka kubyumva maze kurambirwa ibyo bintu. None rero ndashaka kwicaza Tajino nkamubwirana na wanyawe nta kintu mubeshye nta hantu mukinze. Nkahera ku cyambere nkageza ku cyanyuma. Nkamubwira yakumva yabasha kwakira amateka yanjye yakumva yabinkundira ngo tugakomeza tugakundana. Ariko yakumva none atabishoboye atankunda akaba yumva nyine atabishobora. Tukarekana ubumwe nyine agacukwe n'undi agacukwe. Sinzi niba nabamubutse wowe urambwira nuko ngiye mbitekereza. Ndimba wumva aribyo byakubohora numva nta kibazo cyane ko ugomba kubanza ukamenya nimba ari umuntu nyine ufite gahunda ukamenya nyine ibyanya ahantu byerekeza kandi nimba ari ibintu bijya ahantu kure bifite imbere heza sibyo. Shanga ndagushyigikiye cyane ubwo courage. Shareka ngerageze ndebe noneho kwinshura uko byampira ndebe ikintu kizavamo. Uko yeye nakundi kabisa. Tajino. Ese gahunda siyura? Genda ntabwo ngize. Ya ndabona Tatiana nawe uzitatiye. Ntabwo mperekeza se ntabwo ninzi. Ayizanye amadokima ahita ngenda. Ya ndashimisha cyane. Ya Tajino. Yes, man. So naje rero kwimajina. Sibyo? Urakoze byatashye. Merci beaucoup. Urakoze cyane. Reka Tatiana mperekeza ngeze hariya. Nuko naguherekeza. Ya.
Sotia, ngaho mbwira rero nibwo nari mugutse. Nimucunze gato ngasubira mu kazi biraba biragiye. Nakaya nakongera kubona. Tajino, nyine hari ikintu nshaka kubwira kandi it is so very important. Go ahead. Okay. Tajino, imikorano yawe na Alana ntabwo nshaka. Bitewe n'ukuntu muzi, ukuntu ameze, mbese. Seriously? Yes. Ni wowe rukundo nari ntegereje uzahora uri ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda